bataye indahiro abantu benshi barivuguruje abantu benshi babivuyemo ndashaka wibuka amagambo waganiriye n'Imana mu kimenyana kandi wibuka amagambo yakubwiye ubwayo wibuke n'amasezerano yaguhaye wibuka igihango wagiranye n'Imana wibuka amagambo watuye n'ibyo bw'Imana uzayikorera kuko hari ibyo wayibwiye nayo hari ibyo yakubwiye hari ibyo yakubwiye nk'ubutabazi zagutabara hari n'ibyo yakubwiye ugomba kugenderamwo ariko nawe hari icyo wavuganye n'Imana nta muntu turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe turabashuhuje mwebwe abakurikiranye kwizera Yesu TV turabashuhuje abayikurikirana muri mu gihugu cy'u Rwanda mu bihugu by'abaturanyi abari mu bihugu bitandukanye bya Afrika no mu bihugu by'Uburayi turabashuhuje namwe abakunzi b'ijambo ry'Imana Imana y'amahoro ibishimire tugiye kuganira ijambo ry'Imana umubwiriza ibicu 8:2 nkugiriye inama ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye Imana nkugiriye inama ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye Imana Imana y'amahoro nishimwe tubanje gushimira Imana turayishimiye ko yaturinze turayishimiye ko yatwongeye imyaka yo kubaho no kuramuka turayishimiye ko yaduhaye kuyimenya kandi ikaba yarimenyekanishije kuri twebwe turayishimiye ko yaduhisemo atari twebwe twayihisemo turayishimiye tuyihaye icyubahiro ko yaturebye twigaragura mu ivata twarabuze uwatugirira neza ikaduhamagara ikadukura mu magana menshi y'abanyabyaha ikatugabira umurimo w'icyubahiro ikatugeza abakozi bayo mbibutse ko umuntu wese ukijijwe n'umukozi w'Imana nago mukozi w'Imana aruvuga ijambo ry'Imana gusa ahubwo nawe wakire Yesu akakubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe nawe uri umukozi w'Imana hanyuma uyu munsi ndashaka tuganire kuri iri jambo ry'Imana ndashaka kubwira abantu ngo nitwibuke indahiro ndashaka kubabwira ngo nitwibuke indahiro twibuke indahiro twarahiriye Imana dusubire mu masezerano usubire cyagihe ugihamagarwa urebe amagambo watuye ukimara gukizwa urebe ibyo wabwiye Imana urebe nibyo wayibwiye nibyo nayo yakubwiye ndashaka kuvuga ngo dusubire ku ndahiro twarahiriye Imana ubu utaha nzababwira ngo twarenze ku ndahiro hanyuma nongere mbabwire ngo nimuze tugire gute twisubiremo kubw'indahiro ariko uyu munsi ndashaka twongere twibuke ku ndahiro twarahiye igihe twahamagarwaga mureke mbabwire hari ijambo ry'Imana nasomye rivuga ngo mwibuke guhamagarwa kwanyu kandi muba ariko mugenderaho kwa guhamagarwa kwanyu kwa kera muba ari byo mugenderamo abantu benshi bavuye ku ndahiro abantu benshi bataye indahiro abantu benshi barivuguruje abantu benshi babivuyemo ndashaka wibuka amagambo waganiriye n'Imana mu kimenyana kandi wibuka amagambo yakubwiye ubwayo wibuke n'amasezerano yaguhaye wibuka igihango wagiranye n'Imana wibuka amagambo watuye n'ibyo bw'Imana uzayikorera kuko hari ibyo wayibwiye nayo hari ibyo yakubwiye hari ibyo yakubwiye nk'ubutabazi zagutabara hari n'ibyo yakubwiye ugomba kugenderamwo ariko nawe hari icyo wavuganye n'Imana nta muntu n'umwe utagira amagambo avugana n'Imana kimara guhamagarwa nta n'umuntu n'umwe utagira n'amasezerano n'Imana ariko ndashaka kukubaza mu myaka umaze waragiranye isezerano n'Imana nagira ngo nkubaze ngo mbese isezerano wararyubahirije nagira ngo mbabwire ngo Imana yo ntijya yica isezerano yabwiye umwana w'umuntu dufite ikibazo rero gikomeye cyo kuva ku ndahiro ibyo twabwiye Imana tukabivaho njyewe hari amagambo nabwiye Imana amaze gukizwa nagiraga umunezero
w'umwuka wera bitewe nuko nabanaga nayo. Narangiza nkabwira Yesu, sinzaguhemukira we, nzakugwa inyuma, nzagukorera kumanywa, nzagukorera nijoro. Ariko Imana iguha ibirayi wari ushonje, Mana we, uri ukubahwa, kuri nuba nanguhemukiye, ntabwo nzaguhemukira. Nawe ndashaka utekereze aka kanya, indahiro waba waragiranye n'Imana warangiza ukayirengaho. Hari ibintu wemereye Imana gukora, ariko ntabwo wigeze ubikora. Hari amasezerano wagiranye n'Imana, hari ayo watuje akanwa kawe, nayo ubwayo hari ayo yakwihereye. Nagira ngo nkubaze ngo mbese ntiwarenze ku ndahiro? Ntiwarenze ku ndahiro? Wabwiye Imana ko uzayikorera, ariko se uracyayikorera? Wabwiye Imana ko uzavuga ubutumwa, ubutumwa uracyabuvuga? Wabwiye Imana ko utazava mu rusengero, ariko se mu rusengero urahaheruka? Wabwiye Imana ko utazasubira ku nzoga, ariko se tuvugishije ukuri ntuzinywa? Wabwiye Imana ngo ntuzayihemukira, nkwibutse ko iyo ukoze ibyaha uba uhemukiye Imana, ariko se tuvugishije ukuri ntiwayihemukiye? Nje kukubwira ngo nimwongere mutekereze ku ndahiro. Igihe warahiraga muri babiri, amagambo wavuze muri babiri, wowe n'Imana, y'amasezerano yaguhaye muri babiri, wowe n'Imana, yavugaga ngo uzayikorera mu zuba, jya wavuze ngo uzayikorera no mu mvura, ibihe byose uvuga ko uzakorera Imana. Ariko indahiro abantu baraziretse, indahiro abantu mutatiriye indahiro. Ariko nagira ngo mbabwire ngo ikintu wemereye Imana nushaka kugikora. Mwamenyereye guhemukira abantu, mwamenyereye guhemukira abandi, ariko Imana yo narinje kukubwira ngo nushaka ibyo wavuze ukabyatura ubishyire mu bikorwa. Imana ntago ari umuntu, Imana ntago ari umwana w'umuntu. Imana ni Imana ikomeye, ni Imana itibagirwa icyaguturutse mu kanwa, ni Imana itibagirwa igihe mwamenyaniye. Ushobora kwibagirwa igihe mwamenyaniye n'Imana, wanibuka ukavuga umwaka, ariko Imana yize umwaka, Imana izi amezi, Imana izi umunsi, Imana izi tariki, Imana izi isaha, izi n'amasegonda, izi n'umunota wamenyaniye nayo. Ndashaka mbabwire ngo nimusubire ku ndahiro. Abantu bagiye bava ku ndahiro kandi byabaguye nabi. Mureke mbabwire, umwami Sawuli yavuye ku ndahiro. Igihe kimwe ngo cyarageze, Sawuli ava ku ndahiro atangira kujya mu bapfumu no mu bashetsi, kandi ari we wari warabaciye. Abantu benshi bagenda bava ku ndahiro, ariko finali ye ntago yamubereye nziza. Abantu benshi bagenda bava ku ndahiro, ariko uzarebe n'abatubanjirije, nta muntu wigeze uva ku ndahiro ngo agire amasaziro meza cyangwa agubwe neza. Imana iduhe kuguma ku ndahiro. Ariko ndashaka kukubwira we mu Kristo, cya gihe wakizwaga ubana n'Imana, bya bihe mwagiranye, kwa kuntu wari umeze, burya kumwe wari umeze nibwo wari umukirisitu, kumwe watinyaga Imana, burya waradohotse kuko kwa kuntu wari ubayeho mu buzima bwo gutinya Imana, burya nibwo wari umukirisitu. Cyagiye wagiraga ishyaka ryo mu nzu y'Imana, wanakerererwa ukabona ko ukoze icyaha, ariko ubu ngubu ushobora no kwagera saa munani ukumva nta kintu bikubwiye. Cya gihe wahindaga umushyitsi, wakora icyaha ugahinda umushyitsi. Cya gihe wagiraga ivugabutumwa ugakora Imana ku manywa na nijoro, kandi ukumva uri fiyeri, ukumva birakunejeje nta n'izindi nyungu bifitemo. Cya gihe burya wari warahiranye n'Imana, y'amasengesho wajya gutegura yo gushimira Imana, y'amasengesho wagiraga n'umuryango wawe, bya bihe wagiranye n'Imana warayirahiriye, uti nzajya nkuba imbere, urayirahirira, uti nzajya nkwamamaza, urayirahira, uti nzavugaho naguku, nzavugaho wankuye. Ariko bamwe bo mwaranacecetse ngo gutanga ubuhamya si ubusi n'ubuturage, ntabwo mushaka kwimena inda. Nagira ngo mbabwire ngo tekereza ku ndahiro, utekereze ku masezerano wagiranye n'Imana, hanyuma wongere uyasubiremo, wongere ugume uko wari uri, ugihamagarwa kugira ngo ubonere umugisha ku Uwiteka. Indahiro, ninde kuvuga ku kintu bita indahiro. Hari amagambo twaganire n'Imana abantu badahari, hari ibikorwa twakoranye n'Imana abantu batareba badahari. Ndashaka kukubwira ngo nimwite ku ndahiro. Ndashaka kubwira abagabo, wibaze ku ndahiro wagiranye n'Imana. Ndashaka kubwira ababyeyi, urebe indahiro wagiranye n'Imana. Ndashaka kubwira abakobwa, nimurebe indahiro mwagiranye n'Imana, amasezerano mugikijijwe, cya ya masezerano mwagiranye nayo.
ya magambo waganiriye n'Imana cyagiye ukibaha handi mu giturage utarazi Kigali cyagihe cyagiye ukiri muri secondaire utararangiza kaminuza cyagiye ukiri mu Rwanda ikwakuntu mwabana gutarajya muri Amerika utarurira indege ngo ujye muri Canada utarajya mu Bwongereza utarajya gutura ukiri mu bihugu bya Afurika kwakuntu mwari muziranye kwakuntu mwamenyanaga kwakuntu mwari mubanye n'Imana bya bihe mwagiranaga kwaguca bugufi wagiranaga nayo kwakuyitinya kwakuyihamya ni mubyibuke utaramenya gukandagira mu ndege utaramenya kujya kurangurira Dubai nk'abandi utarajya mu Bushinwa yego hamwe mwari mwararahiye utarabona akazi ukiri umushomeri ukirirwa udeposita utarabona akazi utaricara muri biro utarabona umwanya ukomeye utaraba umunyacyubahiro wibuka indahiro ha hantu ntazi wowe uzi n'umutima wawe ndetse n'Imana yawe hatekerezeho mbese uracyari mu mwanya uracyari mu murongo ntago wigeze utatira igihango ntago wababaje Imana ariko yo ntigeze kubabaza iyakoze ibyo yagombaga gukora Mana yakomeje kukurinda yakomeje kugucungira umutekano erega ibyo yavuze yo yarabishohoje yakwemereye kwiga biraba yakwemereye akazi rabikora yakwemereye urugo rabikora yakwemereye abahungu n'abakobwa yarabikoze yari yarakubwiye kuzabona amafaranga Imana irakiranuka ntago yigeze ibireka yari yarakwemereye kuzurira indege yarabishohoje nihabwe icyubahiro yavuze ko izarwanya ababisha bawe yari yabikoze iyo Imana nishimwe ndakubwiye ngo niwibuke wowe iyo yarabikoze yakwemereye kukurinda yore yarabishohoje kwemereye kukuba hafi yo yarabishohoje Imana ntago ikiranirwa ntago yibagirwa ntago Imana ireka gusohoza icyo yagambiriye ndashaka ko dusenga ariko mbabarira umbwire mbese indahiro warahiriye Imana wagumye mu ndahiro wagumye ku ndahiro wagumye mu masezerano wagumye mu murimo w'Imana wagumye mu byo kwizerwa wagumye mu magambo yayo wagumye mu murongo wagumye mu itorero wagumye muri korali wagumye mu murimo wagumye mu muhamagaro ese manije koko wayimurikira ukayereka uti Imana narahagumye hamwe twamenyaniye bimwe navuze mbihagazeho nimbuze kudahagaze mu byo mwavuganye nimbuze ko hari indahiro watatiriye nje kukwinginga mu mwami ngo nugaruke ku ndahiro garuka ku ndahiro iyo ndahiro wamurahiriye uyu mwami iyo ndahiro niza gutera kurama iyo ndahiro niza atuma Imana iza nahura utayihamagaye iyi ndahiro Imana irayikurikirana iyo warahiye kandi ukagoma mu byo warahiye Imana murabana kandi mukabana neza ukaba umuntu ugira uyu mugisha ku bandi kandi ukaba umuntu w'umunyamugisha no ku bandi Imana nihabwe icyubahiro ngiye kugusengera waradohotse usubira inyuma ngiye kukwingingira Imana wavuye mu byo kwizerwa umutima wawe warateshutse indahiro warazitaye ariko ca bugufi dusenge bwira Imana ngo mbabarira bwira Imana ngo navuye ku ndahiro bwira Imana ngo ibyo nemeye ntago nabishohoje kandi we wakoze ibyo gukiranuka kuri njye Mana y'imbaraga n'imbabazi Mana yambaye icyubahiro no gukomera Imana umukozi w'umuhanga Mana igira neza bugacya bukira Imana nzima kandi nziza ndagushimye iki gitondo ndagushimye amasaha Mana ndakuciriye bugufi kuko uri umwami ndagushimye kuko uri Uwiteka ijambo ryawe ni rizima ijambo ryawe kandi ni ryiza nguciriye bugufi kubwira ijambo sengiye abantu bose bari bakurikiranye ijambo ryawe sengiye imitima yose iciye bugufi sengiye abihannye Imana sengiye abisubiyeho Uwiteka uwera wa Isiraheli nunyemerere rero nunyemerere uringanize inzira za buri wese tera abantu bawe gusubira ku ndahiro ubarinde kwivuguruza kandi nawe usohoze icyo wababwiye ndabasengeye
bashyire mu mwanya nk'uko bishaka, ubahagarika aho wifuza ku munara muremure, aho abantu bareba ukabishimira. Ndakubashye kandi ndagushimye, nsenge abatuye isi Imana, rambura ukuboko kwawe kwineza kugere ku bagowe n'abababaye, kugere ku baguye n'abanyabyaha, kuboko kwawe kwineza kugere ku gihugu, kugere ku bihugu, aho abantu bawe batuye ineza y'Imana bayibone, kurengerwa nawe nibabibone. Ndagushimye icyubahiro n'ikibicyo mu izina rya Yesu Kristo, amena. Mbifurije amahirwe masa yo gusubira ku ndahiro, hanyuma mukomeze gukora subscribe, mukore share, mukomeze gukurikirana inyigisho kuri Kwizera Yesu TV no kuri Mama Charlene Official. Nimero zanjye za telefone ni 078-3542-686. Amahoro y'Imana nabe muri mwe.